iki ni kimwe mu bikorwa remezo by'agaciro kandi ni kandi byingira kamaro byangirijwe muri iyi ntambara kuva yatangizwa muri Ukraine mu mwaka ushize. Isenyuka ry'Ururugomero runini rw'amashanyarazi n'ubukusanirizo bugari cyane bw'amazi byabayeho kuri uyu wa kabiri. Aho ni mu gicubu kigenzurwa n'Uburusiya urwo rugomero ruherereyemo. Ubwinshi bw'amazi yahise na yakwirakwira mu byerekezo bitandukanye ava muri urwo rugomero bukaba bwatumye abaturage benshi nabo bahita bahunga ingo zabo mu byerekezo bitandukanye bihegereye. Ku ruhande rwa Ukraine bo baravuga ko ingabo z'Uburusiya arizo zaturikije uru rugomero kandi ko icyo ngicyo kigomba nanone kubarwa nk'icyaha cy'intambara ngo kuko byakozwe bigambiriwe mu gihe miliyoni eshatu zose z'abanya Ukraine mu bice bitandukanye aribo bagerwaho n'amashanyarazi akomoka kuri urwo rugomero ku ruzi Dnipro. Hanyuma amazi nayo yarasanzwe abikwa ku bwenshi mu bigega by'urwo rugomero nayo akaba yakomeje gukwirakwira mu kibaya cyose cy'uru ruzi hasukwamo na toni zisaga ibihumbi magana abiri byose by'amavuta y'ibikomoka kuri petrole nabyo bigomba kugira ingaruka zikomeye nta kabuza ku rusobe rw'ibinyabuzima byihariye n'abari batuye mu nkengero z'urwo rugomero. Ibyo Ukraine ikabibyita muri rusange ecocide. Ni icyaha cyo kugambirira kurimbura ibinyabuzima kijyanye no kwangiza ibikorwa remezo. Nubwo ariko kandi ubutegetsi bwa Ukraine bwo bushinja ibyo byose ngabo z'Uburusiya kuba arizo zaturikije uru rugomero rwa Nova Kakhovka. Uburusiya nabwo n'ingabo za Ukraine ahubwo bushinja kurusenya. Ngo ingabo z'Uburusiya aho ngaho zimaze igihe kinini cyane birazwi zihagenzura kandi ngo nta kintu na kimwe nanone kiriho kigaragara. Uru rugomero rwari rubangamyeho mu bijyanye n'intambara irwanwa kugeza ubu ngubu. Ngo nta mpamvu rero n'imwe iriho Uburusiya bwagambirira kurusenya ahubwo ngo abanya Ukraine nibo baba barusenyiwe ubwabo mu guteza ibibazo bitandukanye muri ibyo bice bigenzurwa n'Uburusiya ndetse no guhuruza amahanga ngo nta kindi. Ubuyobozi bukuru bwa gisirikare mu bice bya Kherson ku nkengero z'uruzi Dnipro uru rugomero rwubatseho bwahamagariye abaturage kwihutira kwimuka mu bice babona ko bikomeza nabyo gukwirakwiramo amazi mu gihe ibice byinshi nabyo byakomeje n'ubundi kugenda birengerwa n'amazi mu kibaya cy'uru ruzi. Hagati aho ngaho ni nako abaturage aho hose bakomeje kwimuka bava mu byabo ahacuru ruzi cyane cyane kuva aho ngaho Nova Kakhovka urugomero rwubatse. Ni igice kinini cyane cyarwo cyarangije kwangizwa. Kugeza n'ubu ngubu rero uretse urwo rugomero rw'amashanyarazi ruhabarizwa ni ntaho hari ububiko bunini cyane bw'amazi muri Ukraine mu byafatwa nk'ibigega byayo bitandatu binini byahubatswe mu bihe by'ubumwe bw'abasoviyeti kuri urwo ruzi rwa Dnipro. N'imijyi myinshi nayo ihabarizwa ku nkombe zarwo irimo mito n'iminini nka Kherson. Mu gihe Uburusiya na Ukraine bo bakomeje rero hagati aho kwitana Bamwana buri ruhande rushinja urundi kuba ari rwo rwahasenye. Hari andi mashusho y'ibyogajuru nayo yafashwe mu minsi ishize agaragaza ahubwo ko rwari rumaze n'igihe uru rugomero rwarangiritse ntirusanwe kugeza noneho ruhirimye. Ngo byanashoboka ahubwo ko rwaba rwanasenyutse mu mpanuka yajyana no kuba rwari rumaze igihe rutitabwaho bihagije. Inzego z'ubutasi bwa gisirikare ku ruhande rwa Ukraine zo zemeza ko nta mpanuka yindi ishobora kubaho yasenya uru rugomero ahubwo ngo hari turika baze neza ko ryabayeho kuri urwo rugomero ahagana ku isambere ziburi minota 15 mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri. Ngo n'ingabo z'Abarusiya rero nta kabuza zagiye gupakiramo ibisasu biturikirizwa kure abari nabyo noneho birusenya. Nyamara meya wa Nova Kakhovka bwana Vladimir Leontiev yabanje guhakana yivuye nyuma ayo makuru yose avuga kuri uru rugomero ngo rukimeze neza kandi rutigeze rusenywa. Ibyo ngibyo byabishimangirira ikinyamakuru Ry'a Novosti cy'Abarusiya. Nyuma nanone aza kwivuguruza yongera kubyemeza ko ari igice gito gusa cyarwo cyangiritse kandi ko nta ngaruka zihambaye byateza ndetse nta n'abaturage beza kuba ngombwa ko bimurwa ku bwinshi. Ariko nanone umunsi wo kuri uyu kabiri wagiye kwira hari ababarirwa mu bihumbi bamaze guhunga ibice bitandukanye byarengewe n'ubwenshi bw'amazi y'uru ruzi rwa Dnipro. Nawe agashimangira ko abanya Ukraine bakomeje gucengera muri icyo gice bakahatega ibisasu mu bikorwa n'ubundi by'iterabwoba ngo bamazemo imensi muri ibyo bice. Umuvugizi w'ibiro bya Perezida w'Uburusiya bwana Dmitri Peskov yavuze ko icyari kimwe mu bindi bikorwa byinshi by'iterabwoba bikorwa n'intasi z'abanya Ukraine uretse guteza ibibazo muri ibyo bice birimo n'umugemurire wa Kherson. Ngo ibyo nk'iby'abanya Ukraine banabikoze bagambiriye wenda guhagarika amazi yerekezwa mu ntara ya Crimea kandi nanone nk'uko byemezwa n'ubutegetsi bw'Uburusiya ngo uru rugomero rwasengwe ku mabwiriza yatanzwe n'ubutegetsi bwa Ukraine. Kurundi ruhande mu gihe hagarukwa rero ku ngaruka nyinshi cyane zikurikira isenywa ry'uru rugomero. Icyambere ni uko ari runini cyane kandi n'ububiko bw'amazi yaho bukaba bunini ku buryo bwarimo amazi angana n'ayabarizwa mu kiyaga cyose kilometero kube zirenga 18
mukurenga inkombe z'uruzi Dniepro ayo mazi yose nayo arakomeza kurema ibizenga binini biteye nk'ibiyaga mu nkengero z'uruzi hose amaimo informazio sho rusiski terroristi zaminovali dam prezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky we yavuze ko hari ibice by'imidugudu mito n'imiti minini ahabarizwa nibura abantu 70,000 bose bagomba kuba bamwe muri bo bashobora kwemurwa bakava mu bice byakwibasirwa cyane n'imyuzuri ikomeje guturuka ku Isenywa ry'Ururugomero Rwanda va Kakhovka bakabarizwamo abarenga 16,000 muri Kherson ho nyine muzindi ngaruka aho ngaho nazo zahise zitangira gutekerezwa aho zajyana n'isandara cyangwa se isandazwa ry'Ururugomero aribyo nizihuzwa nanone n'iki kinene cyane nucleaire cya Zaporizhia nubwo kibarizwa mu gice cya ruguru yaho urugomero rwasengewe ku buryo amazi atembera mu cyerekezo gihabanye naho rubarizwa ariko nanone Isenywa ryarwo ubwo rikaba ryatumye amazi nayo agabanuka mu gice cya ruguru ahubwo aba benshi cyane kuvaho ngaho rwangiritse bikaba rero byikangwa ko byagira ingaruka ku ngano y'amazi agezwa muri icyo kigo cy'ingufu za nucleaire kinini mu Burayi aho Zaporizhia nacyo ngo bukiri mu bice bigenzurwa n'Uburusiya cyakorana noye ni kubwa amahirwe abakozi b'ikigo mpuzamahanga cy'ubugenzuzi bw'ingufu za nucleaire baraho ngaho muri Zaporizhia bakaba batangaje ko ibyo ngibyo bahise babikurikiranira hafi bakaza gusanga uko amazi yagabanuka kose ngo ntangaruka byateza kuko ikigega kinini cy'amazi kihabarizwa nacyo ngo ari kizima kandi nacyo kikaba kibarizwamo ingano nini cyane yayo ahagije cyane hakenewe Isenywa ry'Ururugomero rikaba ryahuruje amahanga rinagarukwaho cyane n'abandi bategetsi hirya no hino mu mahanga kugeza muri Loni ribayeho mu gihe Ururugomero rwabarizwaga n'ubundi mu gice nyine cyabereyemo n'imirwano ikomeye hagati y'Abarusiya n'Abanya-Ukraine kuva mu mwaka ushize no mu gihe munini wa Kherson rubarizwa n'ubundi ku nkombe z'urugo ruzi Dniepro Abanya-Ukraine babashije kuwisubiza mu kwezi kwa 11 k'umwaka ushize mu gihe hari hashize amezi 8 na ugenzurwa n'Abarusiya ariko n'ubundi ntibyabujije ku ingabo z'Uburusiya zikomeza kugenzura ibice binene by'inkombe y'ubumoso mu majyepfo y'ahabarizwa Ururugomero rwa Kakhovka kandi nanone ku nkombe zombi ubwo nazo zigenzurwa n'impande zihabanye ihererekanwa ry'ibisasu ndetse n'imirwano ntabwo byigeze bisiba muri icyo gice Kurundi ruhande muri intambara irwandirwa muri Ukraine kuva mu mwaka ushize guhagarika amashanyarazi n'amazi nayo yabaye imwe mu maturufu akomeye yitabazwa kenshi n'impande zombi muri iryo hangana ndetse n'intara ya Kreme ubwayo ni kenshi nayo yagiye ibarizwamo ibibazo bikomeye nk'ibyo by'amazi yagiye ahagarikwa kenshi n'uruhande rwa Ukraine kuva ubwo yigarurirwaga iyo ntara n'Uburusiya mu 2014 ku buryo ari ibibazo byahakemutse vuba ahangaha muri iyi ntambara irwanwa ubu ngubu yatangiye mu mwaka ushize ubwo ingabo z'Uburusiya zihutiraga guhita zigenzura umuhora w'amazi abarizwa mu majyaruguru y'iyi ntara ya Kreme ikibazo cy'amazi kikabona kumera nk'icyakemutse Nubundi rero ibibazo by'amazi nyuma yo gusenywa ububiko bunini bwayo aho ngaho ku rugomero rwa Kakhovka biraza kugira ingaruka nanone zitandukanye zishobora kugeza ku kubura kw'amazi meza mu ntara ya Kreme ariko nanone Sergei Aksenov uyobora iyi ntara ya Kreme nawe akaba yahise atangaza ko kugeza ubu ngubu bagifite amazi ahagije nabo mu bubiko mu gihe kandi ngo hagiye guhita hanashakishwa ubundi buryo amazi yakomeza kubageraho iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi turabafatanya bikorwa kandi ba positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727 cyangwa nanone kuri 0788 44 21 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.